Ubuvumbuzi ni uku bwaje, amajyambere n'iterambere n'umutekano, ubushakashatsi, uburezi ku isi yose, imibare, indimi, ikoranabuhanga, gutwara abantu n'ibyabo ku mazi, ku butaka, mu kirere no mu buvumo ni ishingiro. Ingendo ziroroha. Bityo rero Imana yaba ibasaba kumenya ubwenge, bakora ibikwiye, bityo rero bitagorofanya ikiremwamuntu ku isi yose, amanywa n'amajoro, amasaha 24, iminsi 7 yose. Ariko ikiremwamuntu cyikoreye ibyacyo, hanyuma kikora ku bw'inyungu zacyo, gikoresha abandi, kizana ubucakara, gicakaza abandi karahava, bagura abantu ku isi yose, imigabane yose. Bityo rero amabwiriza y'Uwiteka bayatera igeri, barayahonyora. Bityo rero Imana rero yasabaga ko abazi ubwenge bushibuka ku Witeka Mana Rurema babukwirakwiza ku isi yose, bugakwira mu bakiri bato n'abakuru. Noneho inyoni nkuru ikigisha intoya kuguruka, n'intoya ikigira ku nkuru kuguruka. Bityo rero isi yose, amahanga yose bakagira imyumvire imwe ishingiye ku Witeka Rurema, akabaha ubwenge bw'umwimerere, apana ibintu by'agateganyo bya provisoire. Bityo rero icyatuzanye nk'abaruda, abarimu mpuzamahanga mpuzamakuta, ushingiye ku bakuru n'abakurambere, ubuvumbuzi bwabayeho ntibwagiriye rubanda umumaro, bwarabakenesheje, baba bakene, abashingira ku mafaranga, amafaranga abatayafite bakabaho nabi n'umutekano muke. Bityo rero abatunze ubutunzi bakabaho, noneho ntibibuke abadatunze, kandi byose ni inguzanyo y'Uwiteka bazatirura ku isi yose. Bityo rero ubuvumbuzi, emera cyangwa uhakane, n'ubw'ukuri mwene data kiremwa muntu ku isi ya Rurema, Imana niwe mugenga wa byose. Muri kumwe murajyana mukagerayo, kandi urugendo rukaba ruhire. Bityo rero bikazaguhira wemera uwo wemera hano kuri iyi si, imibumbe yose ya Nyagasani. Bityo rero ikiremwa muntu, mwitonde, usibye no kwitonda, mwitwararike, mubane, mubanirane neza, musigasire ibyo mufite bitazaba imfabusa, kubera Imana yagiye ibaha kenshi umwuka wo guhumeka, ibaha ubukungu budakungurira nyirabwo, murayigorofanya hirya hino, muhamaza amaguru ku butaka, mu kirere, mu mazi, mu buvumo, abantu batangira gutakaza umurongo w'iteka. Bityo rero Imana imaze kureba ubushakashatsi ikiremwa muntu kivumburiye muri izo nzego zose dusobanuye, bamaze kugeraho baba bemera Mana gito, batemera n'ibihangano by'Uwiteka. Bityo rero ibi bihangano byabageze kuri byinshi, ariko ntibabigize kuri bose. Bityo rero impinduka n'impinduramatwara ku isi irakomanga yinjira, the new world order y'Uwiteka, isi nshasha ipangitse neza, ishingiye kuri theocracy, apana theotechnocracy, ku migambi y'Uwiteka, apana imigambi n'imyumvire ya kiremwa muntu shingiro wapi.